Urubuga rwa YouTube ngo ntago rugikeneye abanebwe. YouTube ikaba yasohoye itangazo rishobora kuba ryashyira hasi abantu benshi bakoresha urubuga rwa YouTube, cyane cyane abantu rwose bari bamaze kuba bagira ababakurikira benshi kuri YouTube. Abenshi bari bafite abantu ni uguhera ku ba subscribers bagera ku 5000 kuzamura. Abo bantu rero benshi cyane bakomeje kugenda bakoresha amashusho akoreshejwe na AI cyangwa se artificial intelligence. Abo bantu ibyabo bigiye gusubirwamo. YouTube rero ikaba yasohoye itangazo ivuga ko igiye kubashyira mu mazi abira, cyangwa se batazongera gusarura amafaranga kuri YouTube, bitewe n'uko n'ayo mashusho aba yakozwe n'ubwo bwenge buhangano buzwi nka AI cyangwa se artificial intelligence. By'umwihariko rero, YouTube ngo ntago ishaka abanebwe. Ibi ngibi rero byabaye nyuma y'uko abantu benshi bakurikirana urubuga rwa YouTube batanze ikirego cyangwa se batanze ibyifuzo byabo kuri Google, bavuga yuko rwose YouTube yatangiye kuba akajagari, bitewe n'uko amashusho menshi usanga agaragaramo abantu nyamara atari abantu, ari amarobo aba yarakozwe n'ubu bwenge buhangano buzwi nka AI cyangwa se artificial intelligence. Mwibutsa ko wowe nimba ari bwo bwa mbere ugeze kuri YouTube channel, niba utarakora subscribe, ureba aho hasi ukande subscribe, ndetse kandi bike gukanda kuri like kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Njye ndi Umuhumuza Thierry, mbahaye ikaze muri iki kiganiro. By'umwihariko rero, urubuga rwa YouTube rukaba rwatangaje ko abari basanzwe batambutsa video zabo zakozwe hifashishijwe ikoranabuhanga ry'ubwenge buhangano AI cyangwa se artificial intelligence, byaba mu majwi cyangwa se amashusho, ariko nyine batabihaye umwihariko cyangwa se umwimerere, batazongera kuba bakura amafaranga kuri YouTube, cyangwa se batazongera kuba bakishyurwa amafaranga atangwa na YouTube bitewe n'izo video bashyize kuri YouTube channel. Ibyo ngibyo rero bikaba byakuruye impaka nyinshi cyane. Hari abantu benshi bari batunzwe n'izo video nyinshi baba bakoresheje AI cyangwa se artificial intelligence, bagakoresha ubwo bwenge buhangano, hanyuma bagakora amavideo bakayashyira kuri YouTube. Ku bantu batabisobanukiwe rero, ukabireba ukagira ngo ni abantu cyangwa se ni amajwi ari yavuzwe n'abantu, nyamara ari imashini yabikoze. Nk'uko rero bisobanurwa mu mabwiriza mashya ya YouTube, YouTube ivuga ko amashusho yatekerejwe na AI cyangwa se artificial intelligence, mu magambo make ubwo ni ubwenge buhangano, abangaba rero aya ngaya aba ari amashusho cyangwa se yaba ari amashusho cyangwa se amajwi byakozwe n'imashini gusa, cyangwa se nta ruhare rwagaragaye ku rwego rugaragara rw'umuntu, nta muntu wabigizemo uruhare, aya majwi ari ay'umuntu cyangwa se amashusho ari ay'umuntu. By'umwihariko ibi ngibi kubitunganya mu rwego rwo kubiha umwimerere ndetse n'umwihariko bitandukanye n'ibindi, cyangwa se bitandukanye n'uko byakabaye bikorwa n'umuntu, yaba ari amajwi cyangwa se amashusho, ibi ngibi YouTube ngo ntago ibishaka. By'umwihariko abantu benshi bazakomeza kubikoresha ni amafaranga bazakura kuri YouTube, ndetse kandi n'abakomeza kubikoresha YouTube zabo zishobora kuzasibwa burundu cyangwa se zigashyirwa mu bihano bikomeye cyane. Ibi ngibi rero birimo amashusho y'abantu cyangwa se ibihe byagiye bihimbwa n'imashini, ugasanga wenda hari abantu barimo barakina nka video nk'ahantu, ugasanga aho hantu hahimbwe n'imashini, ntago aho hantu hariho. Ibiganiro byakozwe n'amajwi n'amashusho ya AI bizwi nka deep fake. Deep fake nyango murabizi, ugasanga nk'umuntu yakiniye video nk'ahantu, aho hantu hataba hari ahantu hakozwe n'imashini. Indirimbo cyangwa se amashusho atakozwe n'umuhanzi nyirizina, ahubwo akaba yarakozwe n'ibikoresho bya AI cyangwa se ubwenge buhangano. Ibyo ngibyo rero YouTube ngo ntabwo bishaka. Izi mpinduka rero zikaba ngo zizatangira kubahirizwa ku itariki 15 Nyakanga muri uyu mwaka wa 2025, aho video zose zo muri ubu buryo cyangwa se zakozwe n'ubwenge buhangano artificial intelligence, izi video zose zizatangira gukomatanyirizwa ku bigendanye no kwishyurwa kuri YouTube. Ibi ngibi rero bije nyuma y'uko abantu benshi bari basigaye bakoresha AI mu kwandika ndetse no gukora amajwi n'amashusho, bakayashyira kuri YouTube, nyamara nta mwimerere cyangwa se umwihariko byashyizweho muri izo video, ugasanga nta muntu urimo, nyamara wowe uri kubera ukagira ngo barimo barabikina kandi ari imashini yabikoze, ari fake deep cyangwa se deep fake. Ibyo ngibyo rero bikaba byatumaga basarura amafaranga menshi cyane kuri YouTube channel, nyamara nta kintu kidasanzwe bakoze. Ibyo ngibyo rero ubuyobozi bwa YouTube bukaba bubona bukaba bufata nk'aho ari ugusarura amafaranga kuri YouTube ku buryo butaruhiye. Urubuga rwa YouTube rero rukaba rwari rumaze iminsi myinshi ku gitutu cy'abantu barukoresha, bakunze kugenda bavuga ko video zirushyirwaho rwose ziba zidafite ubuziranenge cyangwa se ubwenge, ziba zidafite ubuziranenge cyangwa se umwihariko ufatika ku buryo bufatika. Ibyo ngibyo rero bikaba bishobora kuba byatuma hari abashobora kuba bava kuri uru rubuga rwa YouTube channel bakajya gukoresha izindi mbuga zigiye zitandukanye, yaba Twitter ndetse n'izindi zifite umwimerere w'ibihangano bifuza kuba basanga kuri YouTube channel. Izi ngamba rero za YouTube zishobora kuba zaba urugero ku zindi mbuga zikomeye cyane zishobora kuba zatangira gukurikirana ibikoreshwa cyangwa se. zishobora kuba zatangira gukurikirana neza zitonze amashusho ashyirwa kuri izi mbuga. By'umwihariko rero, ibi ngibi YouTube yo ikaba yabyamaganiye kure, ivuga ko rwose abantu bakoresha amafoto, amavideo, amajwi akoreshejwe n'ubwenge buhangano AI cyangwa se artificial intelligence batazongera guhembwa n'izi video baba bashyize kuri YouTube. Ndetse kandi nyuma yo ku itariki 15, nibakomeza kuzajya bagenda babikora, bashobora kuzahabwa ibihano bikomeye cyane, usibye no kuba batakishyurwa. By'umwihariko rero, iryo ni itangazo ryashyizweho na YouTube, ikaba yahagurukiye abashaka kuyisaruraho amafaranga ku buryo batavunitse. By'umwihariko ugasanga nka video irimo nk'abantu, ariko nyamara abo ngabo atari abantu, ahubwo abakoreshejwe na AI cyangwa se ubwenge buhangano. By'umwihariko rero, ibyo ngibyo YouTube ntabwo ibishaka, niyo mpamvu rero yafashe uno mwanzuro. By'umwihariko aha ngaha ni kuri Muhumuza Thierry, niyo mpamvu twafashe iya mbere kugira ngo tubagezeho iri tangazo ryashyizweho na YouTube, kugira ngo mubimenye, murikurikize, kugira ngo mudakomeza gukora amakosa menshi cyane. Niba utarakora subscribe, kora subscribe ndetse na like, kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro by'ubwenge bitambuka kuri Umuhumuza Thierry. Njye ndi Umuhumuza Thierry, andi makuru ni mu kanya.